dukomereza ku Nkoranya TV. Izi ni za short movies. Ndagira ngo wumve amagambo dutangiranye. Nuko dutangiranye umusirikare utashye afite indabyo, afite umukobwa niba ari n'umugore simbizi, umukobwa ari kureba muri telefone ye kugenda yisetsa. Se ko urugendo rwose twakoze wagiye wisetsa, ni amahoro? Wishimiye iki? Niki cyagushimishije? Sinjye uri burote mbonye umugore wanjye nkubwisha ukuri, kandi ndabizi nawe ari buze kwishimira kumbona. Ibyo ni byiza cyane cyane niba ufite umuntu nk'uwo w'ingenzi ugutegereje. Ibyo ni byiza. Ni umushoferi umutwaye, bari kugenda baganira. Madamu ndamukumbuye cyane. Ntago nzi niba iyi myaka 2 nari kuyirangiza cyangwa se nari kuyisoza iyo bitaza kuba we. Buri umusirikare ukuntu aba yaragiye ku rugamba cyangwa se ahantu runaka ari, akaba avuga ati ngomba kubaho uko byagenda kose. Urugamba rwose twagiye ngomba gutaha ndi muzima, kuko mfite abantu nasize ngomba kugenda mbasanga. Imana yabikora neza agataha basanga nk'uko yabyifuje. N'uyu nawe rero ari kumubwira ati iyo ataza kuba we ntago imyaka 2 yari gusoza nkiri muzima wallahi. None kuri kumbwira ngo kujyane kuri paka nakagombye kugutahana ugataha iwawe. Amusore arangije aramubwira ati madamu akunda kujya kuri paka buri kuwa gatandatu, ndashaka kumusangayo nkamutungura nkamukorera surprise. Ibyo ni byiza niba ari kubishaka, reka ariho nkujyana. Uratekereza ari buze kuba ari yose? Umva, niho hantu akunda, ni naho hantu akunda kuba yicaye, ni ahantu mbese h'ingenzi kuri we, niho hantu akunda. Iyo tuvugana ambwira ko buri kuwa gatandatu aba ari hari, ni ahantu mbese ajya kuruhukira, ahantu hari amafu ku mazi ku kiyaga. Mbaze niba ari icya Muhazi, niba ari icya Kivu ntabwo mbizi. Shoferi yamuzanye hano, muzana hano urebe, mubwiye ngo parikariya tumusangeyo musiripurene mukorere ka surprise. Tashye kare, umugore ntabyaze. Agiye kumutungura nyine ahamusanga. Yazanye uturabo, karabo gatukura, raranganya amaso rebe niba mubona, amutunguze utuntu tw'uturabo. Umusore ari kumubwira ati ndishimye. Ntawe uri kubona, ntabwo uramubona. Umusore akamwenyu kamuva ku maso, kamuva ku maso. Dore bona umusore hakurya iriya kumwe n'undi mugore, niba ari we mugore we. Ndabara zikunja n'umujinya mwinshi cyane, kunje ndaba agiye kwikura. Umva, tuza marine, no mu marine. Tuza twaze gake tica umuntu wabyizerara ibyo ndi kubona hariya. Ibaze, nashyize ubuzima bwanjye mu kaga kugira ngo mushakire imibereho. Ibaze, nirirwa ndi guca mu nyanja y'amasasu, nkwipana n'amasasu, ndi gusenga ngo ndebe ko nazataha ndi muzima mu rugo. Kumbe we niba aba yibereyemo. Ndabizi ko bigoye, ariko uriya mugore niba umukunda mwabiganiraho ntaribi. Ese uzi ko ari we muntu watumye mbaho ubuzima bwanjye bwose nkajyana urwana mvuga ati ngomba gutaha ndi muzima, kuko nabaga nzi yuko ngomba kuza nkaza nsanga umuntu mu rugo, cyangwa se hari ikintu nasize mu rugo cyangwa umuntu nasize mu rugo ngomba kuza musanga. Nkavuga ati ntabwo ngomba gupfa uyu munsi nzapfa ejo, abasirikare bubahwe, kuraho telefone muhamagare. Hamagara, bona mugabo arahamagaye ari kumwe n'undi musore bayamuciye inyuma nyine kuko abadahari. Umva, wihanganye n'umugabo wanjye mpamagaye kindi uceceke. Hello, bimeze bite sheri? Makuru, wari umeze uti? Meze neza. Wowe umeze neza? Yego meze neza. Arangije umusore amubaza turi hehe se? Ndi hantu nkunda kuba ndi buri kuwa gatandatu. Urabizi ko njya nza ku kiyaga cya Muhazi.
umva ndabizi ko ukunda kujya kuri Muhazi, none se uri wenyine? Yego ndi njyenyine. Wowe se uri hehe? ubwo rese mubazana ari umva ndi kumwe n'abasore banjye tugiye gusubira muri camp. Harya wari uzi ko nzaza ukwezi gutaha? Yego ndabyibuka, ndabizi ko uzaza ukwezi gutaha. Sinjye uzarota nkubonye, ndagukumbuye cyane. Umusore arangije aramubwira ati njyewe rero uko kwezi gutaha ntago kuzarinda kugera ntarakubona. Ntago kuzarinda kugera? Ushatse kuvuga iki? Umva nafashe ikiruhuko kare. Ibyo ni byiza sheri. None se kuki utari wambwiye? Umva naketse ko ngiye kugutungura nkagukora surprise. None uri hehe? Umva ndi ku kiyaga nanjye cya Kivu. Sheri uri ku kihe kiyaga? Ni hehe uri se ngo nze nkurebe? Ndi ku kiyaga kimwe nk'icyo uriho hamwe uri. Yaramubajije uri ku kihe kiyaga cya Muhazi cyangwa uri ku Kivu? Nguki? Mbwira ahantu uri nze nkushake, nze nkurebe. Umva ntacyo bitwaye, ntabwo ari ngombwa kuko njyewe ndi kukubona nakubonye, ntabwo ari ngombwa ngo uzunshake. Reba hano bakubitana amaso, urarinda umbwira ngo uraza kunshaka kandi ngiye ndi nakwibone. Umva reka tubiganireho. Uyu musore ubonye James ni umusore dukorana ku kazi. Sore mukorana ku kazi mugahoberana mugasomana se inshuti zawe zo ku kazi nuko muhoberana munasoma? Wareka tukabiganiraho, tuganira kuki ko nta kintu cyo kuganira dufite, ahubwo tuhane divorce dutandukane. Basi reka nsobanure buri kimwe. Ibyo ushaka gusobanuza kwisobanurira abavoka banjye. Ibaza ubuzima bwanjye nabutanze ku bwawe, nyuma ya byose nagukoreye, ibitambo byose natanze. Ibi nibyo unkoreye koko? Nibi wirirwamo? Ese uko niko unyishyuye? Iyo niyo nyishyu? Arangije akuramo impeta. Birababaje uzi gusiga umuntu mwizeye. Umva reba neza witonze, iyi si impeta yaduhuje na twambikanye. Impeta arayijugunye. Umva wari uri mukuri. Umva twigendera umusa, ubundi niwe nshuti yanjye ubu nsigaranye. None se nkora iki? None ari ntashye nizeye ko nsanze ntabye. Nuko kagenze ndebere. Yabaze sha gusiga umuntu akajya kukwitangira yohereza amafaranga n'iki kugira ngo ubeho imibereho, ubeho neza, warangiza wowe ukaba uri kumuca inyuma. Icyo wagakuye muri iyi nkuru, niba umuntu mukundana adahari mu gihe yagiye ku kazi, ntago bisobanuye ngo ujye umuca inyuma uko wiboneye ngo nuko adahari, ngo nuko yagiye kure, ngo nuko yagiye ku mishoni runaka. Ibyo bintu ntago ari byo. Ujye uba umunyakuri, uba umuntu wo kwizerwa, ndetse uhe isezerano, wubahe isezerano wagiranye n'umukunzi wawe. Ntugafate urukundo rw'umuntu n'ibitamba byose aba yaratanze nurangiza ngo ugende ubigire imikino. Kandi reka babwire ngo mwakoze kureba izi short movies ku Nkoranya TV. Kura subscribe, tuzabonane muri zindi short movies z'ubutaha.